Uyu munsi ku itariki 30 z'ukwa kane duhimbaza umunsi mukuru umuryango wacu watangiyeho hari mu mwaka w'igihumbi 1839. Umuryango warakomeje ugenda wunguka abavandimwe igihe kiza no kugera umuryango ugera mu Rwanda, ari nabwo hari hagiye kwinjira ababikira ba mbere b'abirabura. Uyu muvandimwe rero turi kumwe twishimiye kumwakira ngo agire icyo atubwira, kuko ari we mubikira wa mbere w'umwirabura winjiye mu muryango w'abasomusiyo. Murakoze. Nitwa Languida Kagoyire. Umuryango Oseri Languida de Marie Reparatrice. Yego. Ijambo ryanjye ryanditse mu mpeta ni Amen. Viens, Seigneur Jésus. Kugira ngo menye mu birambo ahari abasomusiyo byatewe n'uwari directrice wacu Save, nabwiye ko nifuza umuryango semi-contemplative. Ushatse kuvuga iki? Bivuga ko basenga kandi bakanakora indi mirimo nko kwigisha. Yego. Ubwo rero ndangije kwiga Save, directrice w'icyo gihe ko nari namubwiye nyine ko nifuza umuryango usenga kandi ukora, nibwo yambwiye tuzavugana na Musenyeri Louis Gasore ariwe wari ushinzwe amashuri mu Rwanda. Musenyeri rero anyohereza kwigisha mu birambo mu basomusiyo. Gera mu birambo ababikira banyakira neza cyane, haba nk'abaho ngaho mu babikira atari kumwe nabo ariko muri icyo kigo nkigisha nkasengana nabo bavugaga Rufus Divin au cœur, hanyuma n'andi masengesho cyane adoration nanjye nkabikunda nkajya njyayo. Umwaka urangiye umuntu anjyakara ati ko mbona umuntu yari umupadiri, ko mbona usa n'ushaka kwiha Imana kandi aba mbere bakaba bagiye kugenda mu novisiya kujya hanze i Buraya, babivuze nawe hakiri kare kugira ngo utazajya muri igice cya kabiri kandi wari mu cya mbere. Yego. Rero mbivuze n'abandi bari barabonye pasiporo bava hasi abakira rero baravuga ati natwe twabonaga kubyifuza ariko noneho reka dushake ibyangombwa, bashakira pasiporo tugenda nkanayifite nayiboneye gucumbura hanyuma twurira indege. Rero Mary Jeanne Francoise araduherekeza turagenda tugera mu Bubiligi. Tugeze mu Bubiligi
twahamaze iminsi mike nk'icyumweru Mary Marie Denise aza kudusanganira niwe wari superiyeri generali turagenda tujya mu Bufaransa aho teye hari mezome tugeze oteye dusanga batwiteguye karahageze nyine biba umunsi mukuru ukomeye cyane baratwakira vrema batwakirana ibyishimo twari batanu baratwakira nk'uko muri asomusiyo abantu bavuye hanze icya mbere babajyana muri shapere batujyana muri shapere tuva muri shapere tujya muri kominote baratuganiriza baratwakira twamara iminsi itari myinshi icyo nibuka ni uko ku itariki ya kabiri y'ukwezi kwa cumi nimugoroba niho batwambitse ibara ry'abapositorani mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu na gatandatu nyuma yo kuba umupositorani nabaye umunovisi mfata umwambaro abanovisi itariki ya makumyabiri na karindwi y'ukwezi kwa kane yego ubwo ni mirongo itanu na karindwi yego nibyo niho muri mirongo itanu n'umunani ku itariki ya mirongo itatu ariho twibuka ishingwa ry'umuryango w'ababikira b'abasomusiyo nsezerana bwa mbere nkora amasezerano ya mbere nyuma y'amasezerano ya mbere nagumye i Pari ntangira kwiga amasomo abajeniseri biga hari ayo twigiraga mu rugo ariko hari n'ayo twigiraga muri Université Catholique de Paris. Nakurikiye amasomo muri Université Catholique y'i Paris ndetse na nakuru ya Catechese bari bateganije ko nzajya kwiga mu Bubiligi maze gutangira kwiga mu Bubiligi nta n'umwaka wari washira babona yuko kubera ko cyari igihe cya independance ko ibyiza ari uko twagaruka mu Rwanda ko twaba twebwe b'abanyafurika b'abasomusi iyo twaba mu Rwanda kugira ngo nyine kuba twakira impinduka kandi tubebe twubake asomusiyo
mu Rwanda y'Abanyarwanda. Mary Marie Denise aza kutujyana tuba uteye tuba ovare Notre Dame mu Bubiligi tunyuze i Roma turahamara icyumweru noneho tugaruka i Rwanda duherekeje yego tugera mu Birambo mu Birambo nabaye maîtresse de novice yego igihe gito imyaka itatu hanyuma rero nibwo nagiye navuye mu Rwanda nasubiye yo mu Bufaransa ariko muri 77 noneho ndahaguma yego nyuma yaho njya muri Afurika deri wesite muri Burukina Faso yego rero nari nshinzwe home de jeune fille bigaga hanze ariko bagacumbika iwacu ase murakoze cyane mu by'ukuri imyaka 66 mu muryango w'abashyitsi b'abasomusiyo ngo mugire icyo mubwira abakiri bato abakibyiruka muri uyu muryango ni igiki rwose mwatubwira nanjye ndi mu babyiruka ni ukuvuga ko icyo nababwira ni ibyishimo byo kwihima imana turi kumwe ibyo twanyuramo byose turi kumwe akaboko rero idufashe ntabwo uzaturekura yego noneho natwe dukomeza ku kaboko k'imana yego tuyikorere twishimye ibigeragezo bibaho ingorane duhura ubuzima naho tutakekaga ariko imana iteka iri kumwe natwe yego ibi byose mutubwiye byiza mugire icyo mwongeraho rwose ku buzima muri rusange mwabwira iki umuntu wese uzumva iyi videwo amubwira ibyishimo byo kwiha imana yego kandi iyo mana twihaye nayo iratwiha ikaba idufasha akaboko tugendana nayo kayisaba rero gukomeza kwirangamira tukayirangamira twishimye twasitara twatsikira ikatubyutsa tukakomeza kuyizera tugakomeza kuyisaba kubana n'abandi no kuyogeza mbese tukayogeresha tukayogeresha ubuzima bwacu aho tutagifite ijambo hanze ariko ubuzima bwacu ukayibuka ibyishimo